Sofiya afite imyaka 26, ni imfubyi, akaba yaribarutse afite imyaka 17, abana n'umuryango we wamureraga. Bidatinze yisanze ari wenyine. Amaze kwitabira amahugurwa ya RWAMREC, yashoboye kwiteza imbere. Uyu munsi ahagarariye itsinda ry'ababyeyi bakiri bato bitabira gahunda ya OEF yo gufasha abakobwa bato babyariye mu rugo ndetse no kongera kubahuza n'imiryango yabo mu karere ka Huye. Sofiya aratanga ubuhamya. Nitwa Niyikiza Sofiya, nkaba ntuye mu karere ka Huye, umurenge wa Ngoma, akagari nturukamo ni aka Kaburemera, umudugudu wa Rugarama. Nabyaye ndi umwana ufite imyaka 17, mbyara ndi umunyeshuri niga mu wa kane segonderi. Nari maze kwigamo ibihembwe bibiri, ntarakora igihembwe cya gatatu. Kubera ko nta babyeyi nagiraga, mba muri famille, biba ngombwa ko n'ishuri mpita ndihagarika, njya muri famille, ngenda ntwite ariko ubuzima burangora. Aho mariye kubyara, baje kumva ku rwego rw'umurenge bashyiraho amatangazo ko hari abana bakeneye babyaye bari munsi y'imyaka 18, bafite imyaka 17 kugeza ku myaka 14. Ubwo nanjye ndagenda, maze kugenda baduhuza n'abantu batubwira ko ari umushinga wa RWAMREC. Baraduhugura nyine, badufasha no kwitinyura, baduhuza na ba babyeyi bacu, bagenda batwigisha ibintu byinshi bijyanye n'uburyo tugomba kuba kwihanganira bwa buzima twahuye nabwo, ariko nibura tukabasha kwiyakira, tukakira ibyatubayeho, ahubwo nanone tugaharanira kutazagira kwirinda ko twakongera kubisubiramo. Ubwo baradufashije, banadutera inkunga, buri mwana bagenda bamuremera, bamuha igishoro cyo gukora. Ubwo igishoro bampaye naragiye nkajya ndangura amatungo, nkarangura ihene, nkajya mu isoko nkarangura ihene, nkahita nyisubiza amafaranga nungutse, amwe nkayakoresha mu rugo, andi nkayajyana mu itsinda. Naje kubona amafaranga atangiye kuza, ngira igitekerezo. Kubera ko famille nabagamo n'ubundi basaga n'ababa bamaze kunjugunya, mbona ari ibintu bigoye kuhaba, ndagenda negera ubuyobozi bw'akagari, ndabusaba ko bwamfasha kugira ngo mbashe kubona aho mba. Barambwira bati: "Ntabwo twagufasha nawe nta ruhare ubigizemo." Ndavuga nifite ikibanza, nanashakisha n'amafaranga nibura nkubaka, nkashaka igikanka, noneho mukampa amabati. Bati: "Uzabanze ugende ubikore, turebe ko ubikora, numara kubikora tuzagufasha." Naragiye nshyiramo imbaraga, ni uko ncuruza, uko amafaranga mbonye nkahita mbumba amatafari, uko ncuruje ya mafaranga mbonye nkabumba amatafari. Amatafari amaze kugwira, ndangije nshaka abantu, inzu ndayizamura. Ndi gukoresha amafaranga nakuye muri RWAMREC, arantunga, arimo aranshakira n'aho kuba. Ubwo abantu bakajya bibaza aho nkura amafaranga, bikabayobera. Ariko mu itsinda ngiyemo nkajya mbwira abana turi kumwe, nkababwira nti: "Rero buri wese ajya aharanira kwigira, kandi buri munsi barabitubwira. Ntabwo njye nifuza ko nzongera guhura n'ibibazo nahuye nabyo, ko nabaye imfubyi ndi umwana, sinigeze menya ababyeyi. Urumva naho nakuze nkahura n'ibyo bibazo, umuryango wabaye nk'ucika intege mu kundera no kunyitaho. Kugeza ubu ngubu n'ubu ndacyakora, kandi n'ubundi na ya nzu yanjye narakomeje nyitaho. Ubu ni ukuvuga ngo ugeze mu rugo ntabwo wamenya ko ari njyewe Niyikiza Sofiya uhatuye, ariko mbikesha iki? RWAMREC. Murakoze." Turagushimiye cyane ku bw'ubuhamya bwawe buzafasha abakobwa benshi kwiteza imbere bahuye n'ikibazo nk'icyawe. Ese inama wagira abakobwa batoya bahuye n'ikibazo nk'icyawe ni iyihe, bari hirya no hino ku isi, kuko ntabwo ari mu Rwanda gusa? Numva aramutse ahuye na kiriya kibazo, yabanza akiyakira, akumva ko nubwo kimubayeho atari we wenyine kibayeho, hari undi kigeze kubaho, ariko akumva ko bitagomba kumuherana ngo agire agahinda gatume wenda acika intege, niba hari icyo yari agamije gukora cyamuteza imbere akireke, ahubwo akavuga ati: "Niba mpuye n'iki kibazo, reka ashakishe inzira nziza nanyuramo, nibura ndebe yuko nagira icyo nkora." Nkabasha kuva muri iki cyiciro ndimo n'umwana wanjye, nkagera mu kindi. Uyu munsi Sofiya ni urugero ku babyeyi bose barera abana baciye mu bibazo nk'ibye. Niba wifuza gufasha gahunda za Rwamrec, ntutinde kutwandikira cyangwa gutanga ubufasha bwawe ukoresheje urubuga rwacu www.rwamrec.org cyangwa PayPal.